Harubakitse ni ukuri, kino kigo ni cyiza, ndabona cyubakitse. Kino kigo rwose ntacyo umuntu. Muraho mukecuru, muraho muraho munyeshuri. Karibu karibu mukecuru, hano muri isanga muri iki kigo nta kibazo. Murakoze. Yewe ubu nari mbazaniye uno mwana wanjye kuri iki kigo cyanyu, nabonye aricyo bamwoherejeho. Oya urumva babyeyi mwarayibonye? Twarayibonye. N'ibikoresho biriho nta kibazo. Base ibikoresho nabizanye. Okay, munyeshuri. Kara. Turaguha sinye yo gushyira ku ishati kugira ngo umere nk'abanyeshuri muri iki kigo. Uzaza unatebeza ugenda no ku mategeko y'iki kigo. Nabikurikiza. Mubyeyi waba wazanye umukoropesho se? Ijerekani, borudero yo kwishyurira. Okay, munyeshuri wafata utu dukoresho ukadubikamo hari imbere, noneho mubyeyi tukamureka. Murakoze. Noneho umunyeshuri tugiye kumwereka aho yiga, nawe mwakomeza kandi murakoze kutuzanira umwana wanyu kubera tuzamurera neza kandi murakoze cyane. Tera tera vayo hano mubwire mwana wanjye. Umva rero mwana wanjye. Yego. Muzanye kwiga kuri iki kigo cyiza. Yego mama. Wakibonye ko ari ikigo cyiza? Muzanye hano kuhiga. Yego. Uramenye uzambere intwari. Uzitware neza mama. Uzitware neza kuri iki kigo, unzanire amanota meza, ubonye amafaranga yose nishyuye. Ahubwo ngiye nzaba uwa mbere mama. Uzitware neza, sinzumve bavuga ngo tugutumye umubyeyi. Mwaramutse teacher. Yego. Nari mbazaniye umunyeshuri. Ni karibu. Gukorera agatende bari abaruru bo mbere. Umva noneho rero ubu hari imyuzurwa isigaye igeze. Tragic slave. Nizere ko mumaze kugenda mumenyera ikigo kandi munamenyereza mugenzi wanyu ko ndabona mu cyazi kuhagera. Kandi nizere ko nta mugomba kuba yuzura kuko twebwe umuco hano ntabwo tuwugira, n'ubigerageje turamuhana by'intangarugero. Mugire bifashe n'umunyeshuri mushya ibyo yasanzwe twasibye muri mutiza byandike, kandi nizere ko murafatanya neza ejo tukabona mwatsinze mukaba ishuri ryiza rya mbere muri iki kigo gifitemo abanyeshuri benshi bafite amanota meza. Ko numvise bavuga ibintu byo kunyuzura tukagira ubwoba, urabitinya? Byihorere, njye narazi ubwo kuza kuri iki kigo ngira ngo buranyuzura byawe. Sawa humura rero nta kintu bazagutwara, ubuyobozi bwa hano bwo burakazi ntabwo bakunyuzura bahari, ahubwo gira ngo ufate inoti dukomezanye amasomo. Aha njye niyo mahirwe rero ngize, ahubwo sinzi niba noti ngiye nzanazirangiza. Nta kibazo tuzagufasha natwe. Muzaba mugeze neza. Nta kibazo. See you next time. See you. Njye rwose guhagarara n'abakobwa biba bimbangamiye, ega ibintu bisebetse. Aya mani mwebwe muri amaniga. Nako kigeze karuze. Undi utangiye kwigira umuhungu kandi waravutse uri umukobwa. Aya mani uzi guhagarara n'ibikobwa. Ese uzashakana nawe? N'amajipo oje. Mani birasebetse wakira. Ahubwo wowe ushaka guserereza ngo twigana wenda. Bashaka. Uriya mururu wega. Uriya ndamwica noneho we. Ende tumutume. Tena uje nkamukorera ko nikabaho. Yamukuntu none wanarebye nguyu. Siko wagira ngo ni umwarimu. Njye nagira ngo ni umwarimu. We bakunda ngo iki sha? Bite sha? Akira sha. Amakuru yawe. Reba ukuntu areshya we. Utuntu usiba yanditse n'uduki. Ibyo ngibyo ntabwo bikura bro. Nizaho gatoya kugira ngo ayo matera ataza kukubona nta kakwaka. Twazana ariko. Ariko se ko n'umufite akanyarira. N'umufite akanyarira. Umunyeshuri mushyashya arimo kwinyarira njyewe. Aho ruri mwese iyo muje mu kigo muba mudusanzemo none mushaka kudufungana umutwe. Ubundi mwebwe ko ndeba muza munyataka muma muranshaka hirya. Twese tugifunze n'umutwe mama. None se sha uburebure wabukurikije so cyangwa bukurikije nyoko? None se ko ari Imana yandemye. Sha none nabaho ndemeye. None uzi ko njye nari nzi kuje kwigisha sha. Ko sha ngabo twereke intambwe z'ikigo tuzakirenga ayo matera akakwiyungura. Kigaruki. Akora mutagiye kunyuza. Nta kibazo mani fine. Umuntu ushaka kujya muri mani nta kintu hatwaye. Uzi ko mbona mu ngezi nk'uko Yesu bamujyanye bagiye kumubamba. Genda ko kamera. Ako njye uyu munyeshuri njye numiwe. Urabona ukuntu ari heza. Neza kabisa. Wano ushaka duhagarara urabona atari neza se ubwo ukuntu tumeze hano inyuma n'utundi tuntu tukubaza dukeya si byo se ntarebe tebuka nta kintu man sha ikigo ni cyiza kabisa wakibonye ushaka twahagarara hano ushaka we ntarebe reka duhagarara tukubaza tukubaza dukeya umunyeshuri tujya twakira si byo se ibibazo tugiye kubaza uradusubiza ngenda basubiza bitewe n'ibyo birimo kumbaza ikibazo reka Jeff abanza kubaze kamubaze neza si byo se kubera iki watinze muri primaire wari utegerejemo icyo ukarinda kubureshya gutyo ugiye kwiga mu wa mbere? Ubwo burya ari ku bantu burya baba bahuje ikintu ahubwo umuntu arabanza kugira gute arabanza nyine akabanza akiga neza agafata mbere yo kwimuka akajya mu ubundi se ubwo ufite imyaka ingahe? Imyaka 18. Ubutse kangahe? Uri maseko wowe. Ewe. Imana ni yawe nkamuse ubyara papa. Nongera guseka. Ufite imyaka ingahe? Urongera guseka njye. Ufite imyaka ingahe? Ajya mutera n'ikintu ugiye buriya abantu bize. Impamvu nasekaga ko nari ngiye ko nta bintu nyine nakubaza. Wowe ngo ufite imyaka ingahe? Yewe 18. 18 muhungu rwose agahinja kabandi bakihora. Agatera kandi kanuka. Gahunda ndagu wavutse ryari? Ariko buriya wowe ntabwo tumukunda gute. Oya reka tuba tubaze turi umunani nabwo turi mu kucura imana. N'ibintu waba uswera wamuzana wowe. Ntabwo ari ntabwo wowe ungana nka muzehe ufite imyaka 18. Ntarebe. Uzi gutereta se? Urabizi? Uzi gusoma na se wacu? Mani musubize vuba. Hoya. Ajya mu. Umunyeshuri wo mu wa mbere ari gusoma wo mu wa gatanu. Muhanagure. Wikoresha izo ntoki. Muhanaguze umwenda wawe. Shyira ishati. Wimwegera ariko umushaka umwegera. Ya migambo umukandara w'uruhu. Ayiwe. Reka mane umukandara urahenze kubanza agiye mu mwana. Ubwo bazajya kwambara reba njye nta mukandara ngira. Ahubwo ntubivuge urumva. Ntabwo ari byo. Mwese mwamubariye. Ko samwe ngenda uzane hano tumushyire. Mwese mwamubariye. Uyu se n'uwawe. Mwamubariye ko. Reka nta kibazo. Ako kutoze mwana. Wese mugeze ari kurera aricyo tumushyiraho mwana. Nanjye na duwawe ubwe nta mukandara yambara none wowe uratinyuka ukawambara umukandara none. Kazane umukandara nk'umushyirireho. Nta n'amasogisi yambaye. Uzi ukuntu zinuka. Yabareka kuri diregiteri. Ceka nawe kuri diregiteri. Umva. Ko numvaga umusore. Ariko njye ratereka mwibarize. Urumva. Wanzanire umukandara. Muzanire ikirere. Muzanire ikirere. Ugomba gucisha bugufi. Urumva. Nubwo nureshya n'igihembwe cya kabiri ngo wumve yuko we wadukanga. Bareka nkubwire. Dore umukandara mwiza. Ubundi wowe. Dore inkweto yawe. Wambaye amasogisi. Wayiguza angahe inkweto? Ushaka kunsubizaho? Ushaka kunsubiza? Wayiguza angahe inkweto? Wayiguza angahe? Wayiguza angahe? Mureke mbabwire. Ushaka kunsubizaho? Ushaka kunsubiza? Iyi nkweto wayiguza angahe? Oya. Ngende. Uriya mwana nawe ni matera kubonye aguruka. Oya mureke yicara. Cyihorere cyicaye na suicide wa ni matera. Abihinduka urabizi njye ntabanga nakurega njye nakurega. Reka mbanze muhereze ibihano. Bari barimo bakubaza ngo izi nkweto waziguze angahe? Nibyo nakubajije. Wambonye ariko njye urimo urabikubaza ndeba hano. Reba musore wewe. Naziguze 18. 18 amasogisi. Nayaguze 1000. None se ari inkweto n'amasogisi urumva ari iki gihe? Hasi katagaragara n'ubu siko pata. Reka tubwire nabubonye. Niko. Umva amasogisi n'inkweto numvishe. Aya mani mvano. Ni inkweto. None se kuki amasogisi washyizemo imbere? Hagira ngo yambariramo n'imwe kandi amasogisi ari adahenda. Uko amasogisi abakiriritse. Ashyiramo n'amasogisi. Gira vuba vuba rero wambara amasogisi inyuma. Gira vuba vuba. Mukanda yase nkambara basi. Mukanda nubaza. Kandi wabishora. Nuwa warunuweza naturebe. Mukanda ambara gira vuba. Urebe mani nange mushaka ibyo mumukura mwabiri. Jeff wetebuka sha umuhereze umubwire bya bindi byawe byambare vuba. Mwese mwebwe abasuzugwe. Gira vuba vuba. Twakubwiye yuko amasogisi ari adahenze yambara imbere y'inkweto. Ariko reka wamugane mwibarize reka itonde mwibarize itonde mwibarize. Reka banze bikore none se urabona imirimo ibiri yashorwa yashorwa n'umuntu. Gira vuba. Kuramo n'amasogisi wambare ubanza wambare inkweto ushyiraho amasogisi. Uzi kuba wica uburenganzira wowe. Inkweto ya 18 twebwe ko twambariye 25. Wowe iyo ufata inkweto ya 18 ukayishyira hasi ubona nta soni ufiteho. Abanyeshuri b'abarundi inkweto ya 18 ukayikatisha hasi ufite amasogisi ya 500 wambara inyuma. Nimubikoraho ntabwo mwongera kunkoraho. Nose nayashyira nyuma y'inkweto. None se yadahenze se yaciriritse. Ntagire vuba se. Ko nta soni. Hey yambare. Haye imikandara y'abasaza yeye noneho ndamenya yambare inyuma. Oya ni yambare. Oya napfe kwambara. Rero turakubabarira ubundi hari ubona ukuntu bisoberwa. Reba ikizurusha. Nabaye keza disa ajya ya muri kanana. Ese ubagira amano nagashoka. Mwaba wehe umuhungu wararenganye 18. Ubundi kuki utavuye iwanyu wari kureka kwambara. Ye narekarama. Karuvati iri he? Dodo. Karuvati yibuze umukandara man. Karuvati iri he? Reka twimushakire. Akira umukandara man. Oya mwambike karuvati. Yega abaruru baberwa na karuvati. Haguruka. Ngahaguruka urizire ukuntu aberewe. Reba hano, reba hano. Wajya ujya gusezerana wayibonye wowe. Reba shefu turebe. Reba shefu. Reba kazamutorera ubushefu mu ishuri. Ubundi wowe nshaka najya narakuragira. Oya mugarure sha. Uyikora. Umva se sha. Ariko ngo wambwiye ngo witwa nde? Ngo witwa nde? Ako uzi ko wa mugani twamubajije izina rye ntari tubwire. Yakubeshye. Witwa nde? Ariko umundeke. Tera iyo ngoko tere. Niyo aterwa amabuye ko kameze. Undi wowe witwa nde? Nagutera. Witwa Terane. Witwa Terane. Oya ntacyo waje. Urajya kawunga bikirere. Urajya kawunga bikirere. Oya nawe ako man. Nta kibazo. Reka basi nawe arimo aramubabaza. Oya. Mwe mumuretse none tumubaze. Gatwibwire. Waje uvuye ku kihe kigo? Nambuye GS Gati. Ariko itonde mumume mubabwirire. Ubwo wavuye kuri Gati. Wavuye Gati? Wavuye kuri Gati wowe. Gati baraturusha iki? Gati baraturusha iki? Ikigo cyanyu cya Gati uko wabonye nta kigo nta kintu kigoye kiba gihari nyine babarusha. Yego. Ahubwo wenda nyine kino kigo impamvu nakije nuko bigisha neza ariko ibintu masubonye si bisanzwe. Mwibize sha. Nagira ngo hari icyo ngomite ariko yishimye si byiza. Njye namwumva banza ndebe. Ariko namwe reka mbabwire. Mureka tubwire. Tuzajya ku kindi kigo bikababaho. Jese kandi tugiye gusoza. Wenda iki? Ibiki. Wenda iki ariko ure umugabo ureshye n'igihembwe cya kabiri. Umugabo wiga mu yababa we ashaka kizatubaho. Kunkubita gutya. Ntabwo ari ibintu byiza. Ntabwo ari ibintu byiza kunkubita gutya. None se wereka mwese. Utinyuka ugasoma umukobwa wo mu wa gatanu wiga mu wa mbere. Ubwo urumva utazaca ibintu ejo bundi utazafata umwarimu. Reka mwibarize. Ukureho karuvati. Mubaze sha. Ahantu hose nabyimbaga. Kandi raba wowe ushyize hasi. Cyakoze ufite agakesi wakintu. Ngiye kugutumira. Mbaza ngo ugiye kuntuma iki? Ubanza wumve ibyo bakubwira. Reba hano. Mbaza ngo ugiye kuntuma iki? Urukunyumva? Ugiye kumutuma ibiki? Urushishi ruhaka. Urarunzanira cyangwa? Ako sha. Urarunzanira. Ibintu by'urushishi ruhaka umusore yanaruyiga ndabona afite amaso manini. Ariko uyu muhungu reka ako kazamini umuhaye ntabwo nakemera. Reka njye nkuhere ikizamini wa muhungu. Ikizamini. Wa twese tubimuhere rimwe kugira ngo abishakire rimwe dusubirize. Uzi nituva ikintu ngiye kugukorera. Mwarimu mutumye urushishi ruhaka. Na foku ufite hano. Ngo witwa Tera. Byandike mu kirere no ndebe ko kandi bigumeho andika tera. Rwose. Ngaha bisibe. Bisibe. Ako se shaho wowe umuntu urimo uradusezera kandi tukiri kumwe turacyagukeneye nta kintu twe twakubaza. Gatangiye kudusezera. Urimo uradusezera twebwe. Njyewe narababwira amabyemeye. Uradusezera udusezerera. Ako samwe bituma unkubitira ikintu cy'igihano. Njyewe nta nubwo biriya bintu mba mbyemeye. Nabikora. Ntabwo mba mbyemeye. Bitewe n'ukuntu mubona wowe akagigi kagutanze imbere wajyana akagega k'ubwangati. Ikintu ugiye kugukoresha ugiye gusura imisuzi 5 wikurikiranye 5 umwe undi usura kandi nitaza njyewe akakabuno ngenda ndagasohora nta kirefu ngagira vuba vuba wa mbere oya kuri masurisha umunwa yikore igaragare tusurisha akabuno. Oyo ni umuntu usura sura nabyo wowe sura sura ntabwo wowe nabyo umuntu ushaka umwe sura neza utapfa ibyo wanagutumura itatu utatsurira itatu ine utari kuvuga oya ntabwo uri kuvuga arimo arashyuhera kandi n'umuruko oya 5 ntabwo mbyemeye ntabwo ari imisozi 5 mani twaro dutumye batwica wowe ntabwo ndabyumva igihano maye nanjye kingiza ingaruka ngo sone arashaka kumubaza mu itonde nawe yamubwire hajya ngo witwa Tera washobora kwihamagara washobora kwihamagara ubundi se Tera niko witwa cyane ko bakwita ukanitaba reka banze tubwira ashobora kuba ari ko bamwita atari ko yitwa Tera niko bakwita cyane ko witwa nyine tubwire Tera niko bakwita cyane ko witwa niko nitwa niko witwa niko banyita none wowe witwa nitwa Tera twabibwirwa hamagara Tera twumve ibyo umukobwa afashe so wabyumvishije hamagara Tera ngaha hamagara Tera reka mbikore Tera we karam Tera we karam oya itonde banza umuhamagare uvana itabire hose Tera we Tera ukuri kiwewe Tera amacuma noneho mureke dukore Tera we kutitaba kutitaba Tera we nimba ari wowe ukaba umuhamagara hirya Tera ari he wowe watubesheje watubeshaga hamagara Tera Tera we hamagara neza nanjye mbyumve hamagara uyu mutipe ufite amaguru angana gutya uzi ukuntu aba azi kwiruka hamagara Tera nanjye yibeshye akabacika ya Tera we katitabaza Tera we niba ari wowe mvaka mubwire niba ari wowe hamagara Tera ujye uniyikiriza kiravuba utangira vuba ntabwo tutakina nawe hamagara ureba hamagara Tera we wareba se nihari we ntuzahari Tera we karam Ego Tera we karame nzi ko ari dukomeza kujya gutya ni matera ari bwatwumve hamagara Tera ntabwo oya mani muceceke mani kuvuga ngo ibintu byajye nkaho mera nkaho ndi Tera Tera we karame wabyumvise kuko uri hano uretse urahamagara yewe ntabwo ibintu bikeneye Tera we inshuro 5 zikuri Tera we karame Tera we karame Tera we oya murihutiye n'indirimbo vuga Tera we karame Tera we karame Tera we karame Tera we karame ubivuga nk'uri murapa uri murapa iyo baguhamagaye aba Tera we cyangwa iki uhita wanguki kirava mani dusubiza ntabwo turimo tukina nawe none aragutera ikindi kintu witaba karame ngiye guhamagara Tera numve kurusha Tera we Jacques Tera we urumva siko kuri nongeye guhamagara njye ndabwira ndahamagara Tera ikigaragara cyo ntabwo ariko yitwa yatubeshya irindi zero yitwa Tera Tera bambwiye ko ashaka urushishi ruhaka urumva nagenda dushakira uruhaka n'urwa rwimije kandi ariko wamubwiye ngo ashake akazi n'igisekunde ni sona udushishi tubiri wowe wamubwiye ngo ashake asure imisozi 5 kandi anzane n'ubutumwa bw'ijeri wowe njyewe nari namubwiye ngo yandike izina rye mu kirere araje njye usigaye ngiye kuguhereza akantu ngiye karoroshye imana pompaje 3000 cyangwa kiri kwagusiga igicucu cyawe ugisige kandi nyibona harimo metero yawe nacyo urabyemera urabikora cyangwa nabyo ukuri banza wirukanka ugera hariya hepfo mbere yo gushaka oya arahitamo muhaye amahitamo cyangwa wirukanka cyangwa tera pompaje 3000 cyangwa no kwirukanka ugasiganwa n'igicucu cyawe urabigenza wigira igihunga hitamo neza witonze banza ubitekerezeho pompaje 300 waye amasegonda 30 naguhitishemo ari gutera pompaje 3000 no kwirukanka ugasiga igicucu cyawe hakazamo metero urakora iki oya nabikore. Oya mani wowe wivugira muri dore. Kavuge vuba reke vata nako kameze. Kaka kantu karashyanuka. Muri karavugira mu muntu n'abasi byavuze nibyo. Bimvugiramo. Ibyo namubwiye. Ngani mu munyuzuzo. Ngiye kubara inshuro 3. Ibi nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo tera pompaje 3000 cyaruka amasugi y'igicucu cyawe. Ongera ugaruke kirimo metero. Bagisemo metero. Nasigaye igicucu. Irukanka. Ugera hariya kuri ririya karasi yanyu we mu wa mbere. Ugaruke. Wiruka. Twagiye. Speed kandi mbona igicucu wawe. 1. Igicucu kirabyumva. 2. 3. Twagiye. Vuba vuba. Guruka cyane irukanka. Sha igicucu ko mara kiri kugusiga sha. Ndagukubita ndabona igicucu kiri kugusiga. Yiwere ukuntu kiruka disi. Tebuka ugisige. Igicucu barazanye. Yewe. Ako reba none rero n'amasogisi hano bashyize kwera. Igicucu mbonye cyagusize. Barazanye. Ndagukubita ibipfunsi ijana. Gira vuba. Kora ibyo bakubwiye genda ushakishe akanyagazi. Uzana rwarwimije. Urushake. Urushake sha. Rwarwimije nta kuntu. Urushishi rwa. Muze twe twihagarare hariya mani turushake. Urushishi. Subuko kagashishika. Gahaka koko ndakabona koko. Mana nyagasani. Abantu ibintu babankore ntabwo ari byo kuzina ry'Imana. Se koko ndakabona n'izina ry'Imana. Banyeshu, ko muri aho ngaho? Twari turimo tuganira ku rubuga rw'imikino n'imiti. Nawe duwaye? Oya nari ndimo ndabinjiza isaza zagize rimwe. Wowe kuri aho ngaho upfukamye aho ngaho uri mu biki? Bambwiye ngo nshake nako ni ikaramu. Ngaho mu ishuri mwese. Ikaramu mu ishuri mwese. Duwaye nawe ujye uyobora abanyeshuri bawe neza. Mu ishuri sha. Mu ishuri. Bangira bankubite. Mu ishuri. Kuki? Bangira bankubite. Mbona umeze nk'utahaza ubundi bite byawe. Abantu bantu batera n'agashoka nabibonye. Nanjye simpaza ariko nta kundi tuzabimenyera. Ndamwemeza nimutemera. Uyu mwana ariko no mu bakire. Wumve ndi dore wirari byawe nawe wowe. Basha mujye mu mpande yawe ubundi se ndabeze gute. Ko warangaye? Ankora mu ntoki Ndakubaza ngo ko warangaye. Suza doyesha. Aye kubimereje kimane moja. Oya nje ibyo bintu reka njye mbabwira. Wijyana ibiki ibintu ku mwana w'abandi wowe. Ata ako mwebwe nshaka ngiye buriya nta mwamumbangamira ariko bigenze bite se? Ni sawa. Kwita ndese. Anita Samba. Ndi cyiza cyane mu kigo. Abakobwa benshi baranyemera uzanabaze bashuti banyu barakumenyana baranyemera cyane. Uyu nguyu umuhungu nta. Kugira ngo nyine ubwo se we ntubyumva. Na cyiza nyine ariko mureke uyu nuwaduwe. Ase koko abantu bose mumushaka narabahari. Sibyo se? Duwaye uri se cyangwa uri nyine? Uri nyirakuru uri sekuru se? Uri musaza we se? Wemera ko mwebe hano mu kigo? Se ko numva mutangiye kuryana. Kunyobora se ni ngombwa ngo ariko itonde nje mbanze mubwire. Ntunzane ibintu bya duwaye. Buregeye nshobora umwana reka mumugirire ifemba ateye neza pe. Cya gikombe kitereka nose wa mukobwa wundi uteye wamumare asa aka kantu ngo nimuregeye ko kataranakora ariko nakubise umuntu nakubise umuntu nge ndamukubita mu janjo muko dupfa. Ariko mwabahungu mukundije hari yawe irimo se hari yawe irimo Mwana arasa nk'irwamagana so ntiwigira ikibazo reka. Tuza ntabwo ndi undi wowe shere wawe. Ubu uyu ni we wabasajije man. Nese undi batereta. Kandi sha uwo kajo wamugiye. Wowe ufite shari nawe ufite shari. Bashirira amenyo. Kandi ntibakubeshye be. Shari none ko sheshara ishara n'umuhara. Turi twese urabona wakemera. Akagakobwa. Cyana n'umwe tu. Umubwira urarengereye. Uyu ngo ni duwaye. Afite abakobwa batanu atereta ingana. Oya ibya batanu. Mfashe iki? Ah. Umva rata sanda. Sorry. Ukunda ariko mubwira ko wajya uca bugufi. Matonyori. Yeno bishaka tangiye kutwigira. Uyu mukobwa reka mubwire wowe. Ukajya ukazanye n'amaherena ku kigo. Ibyo kuza kutwigira. Umusatsi ngomba kuwumwogoshesha. Afite n'ubwibone. Uyu musatsi ngiye ngomba kuwukogoshesha. Watinze? Natinze. Oya ariko mureke nawe ibyo ntabwo bikureba uri director wa animateur. Kuko numva batangiye kumuvugira wowe uri teacher. Nyine so kumuvugira. Ahubwo kubasakaragira ngo bakengere. Oya umva arakubeshya no kunyemera wanyemera ndabizi njyewe. Afite abakobwa banatereta. Ese ni yanyemera ni wanyemera. Oya ndamubaza. Wowe nakubwiye si reka twiyore nako tukanyuzura. Kaba ko wabaye dore ko wabaye nabi ko kameze. Umva ukuntu bimeze sha sister. Warabahaga morale. Cha. Uyu wigane ukunda irihe somo ra? Ni icyorezo. Kureba uri umwarimu. Ako mani ndena wari kandi umva. Na mu biki wakujenaga akuniga go mu cyaro undi mwaba awe se abaniga mu cyaro sha wowe dusanze hano mu kigo umutwe mu cyaro sha murabanza gukura yunguye kubera umushinzi w'umukobwa umva utamenyera jewe umva ushaka twenge kwingwa agaseke benshi umva ushaka no kwisetsa nk'igitenge gishaje gusa igitenge gishaje kiraseka bahagamiye wasekaga umva wibeshye ariko wa mukobwa ntabwo watumenyereye mani mwanagure ntabwo managure mwanagure mani birisebe umva mani ngiye ngakonye uyavuga ko ari doye bakamagarika cyangwa bakamana ngiye gutaha ngenga bankurimo n'umukandara shababuretse ariko abanyeshuri bameze neza bariga ibintu baba bankoreye bitesha yani mate biri ikigo ndakiranga birambiye rwose none ko wambaye gutya ubundi hano mu kigo bambara gutya uzi ukuntu bigenze abanyeshuri iki kigo abantu gifite abanyeshuri barwana rwose barankubise birenze gake twumva gake witonze nta kibazo njye ndatashye tahiye iki rero ikintu nayo urakizi ni ukuntu abo banyeshuri bo muri iki kigo cya nta discipline bafite bazaga kubita umuntu bamusanga yibera ahantu yiyicariye cyangwa se se niyo mpamvu wambaye gutya se byihorere rero ibintu bankoreye rero ibintu bankoreye hano hose igishi cy'ahangaha uzi igishi bankubise gusa iki kigo cyawe ni uko mwakireze njyewe ndatashye ni mate oya ngwino ujya kubanyereka noneho ngwino ubanyereke abo bantu bose bakunyuzuye ani mate none se basi nimubereka mwagira icyo mubakoraho nta kibazo rwose nimubereka mwagira icyo mubakoraho nta kibazo rwose ngwino rwose tugende turabikemura kandi uziga nta kibazo sibyo ariko mwana oya wigira ikibazo turabikemura nabaho Doye! Nabo abanyeshuri bose bajana. Mumanuke mwese. Aba nibo bakunyuzuye. Avuye mu yunguye. Nanjye ntabwo nari ndimo. Bamanje numbeshye. Bagize ibiki? Iyi sura yanjye si ubwa mbere uyibonye. Mutuze. Abo nababeshya nabo umunyeshuri wa mbere. Nose arimo byageze gushya. Mwebwe ntawe duwaye. Aho wakayoboye abanyeshuri ukabereka uko bigenda ukwiye kunyuzura abanyeshuri. Na ngute se dore n'uyu nguyu. Ubundi bino bicyane ko ari bitatu raka kabebe. Jewe mazi nawe se ibyo bari bagushaka kunkorera aho kugenda akabona abanyeshuri bashyashya ntibakakubeshye nawe uzi na discipline twebwe turabeshye se ntabwo unyizera hari ibimenyetso ufite tuza munyeshuri nawe tuza duwaye akajama wowe umvikane iyo duwaye baguhaye uburenganzira bwo Kuba uri duwaye byonyine. Ni wowe ukwiye kuba intangarugero y'abandi banyeshuri bose. Ubafata neza, ubereka ikigo, ubereka n'amasomo, abafite ikibazo baka reba nk'ikishi bankubisemo hano wenda reka nuko natakumva. Ihangane nta kibazo kandi uco wambaye neza biraza gukemuka. Uri kumva duwaye? Icyo kosa ni kongera. Ako ntabwo ndi. Uri kumva mwa abanyeshuri mwe? Ukuri kw'Imana njye hari ubwo nari ndimo. None se njyewe burajyanye wari urimo? Nari ndimo. Njyewe barabizi na. Nese ni mati njye ikibazo nshaka kubaza. Twebwe ko tuzi ibintu badukoresheje ko ari byo twabakoresheje bitandukanye ubundi siko bikimeze. Kobwe mu nda nawe wowe ibintu wakoreye undi mwana atumye bambeshyura. Oya reka nze mbibabwire uko byaje nsanga umuhungu aricaye ari inyuma mbaza abasore ngo mwari muri mu bikingo barimo bamuga ati bari ikaramu yabo. Si ikaramu wahigaga? Muyo barakubeshya. Niba utangiye kubabeshyera. Ndagira ngo aba banyeshuri mwese kumvikane mwemere kunyuzura uwo ari wese uje muri iki kigo. Turi kumvikana? Yaje kwiga ntago yaje kujya gute kunyuzu. Turi kumvikana? Abanyeshuri namwe mukwiye kwibona mu bandi kuko nabo muri bo babitwemereye bagomba kubibemerera kuko n'uburenganzira bwanyu. Ariko nabo bagomba kutubaha. Tububase muri abayobozi. Inshingano ni izawe zo kumenya abana. Bamwe twimyoza tumushiha. Ugomba kumwigisha duwaye. Ni wowe ukuriye iki kigo kandi ni wowe umaze iki gihe. Ugomba kumwigisha ikinyabupfura. Mukize muri analogue. Mugende mbasange kubiho. Mwese. Mwebwe mbasange kubiho. Wenda gushaka arimo ibintu byinshi. Mu biro. Ntabyo kuryama. Abanyeshuri, mugende mu ishuri ryanyu kandi mwitaha wigira ikibazo ibintu byose turabikurikirana. Genda gera ujye kuyambara nta kibazo kandi amasomo meza.